ibyo ambasada yizewe gukomozaho nanjye ndishimye kuba naje hano mu Bufaransa bikurikira umuyobozi w'iki gihugu ko yasuye n'u Rwanda dufatanya kugira ngo turebe uko tutahera mu mateka ahubwo tugatera imbere aranabivuga ngo harabatifuzaga ko biba harabandika bagera bate harabasobanura urumva iyo politike sinyizi ntabwo nzi agaciro kayo politiki y'inabi ntabwo ari iy'abantu ntabwo ari iy'abantu bazima ubwiye abantu ngo ntibanyakire barakwakira se ese ubwo bakwakiriye mu mwanya wanjye wagenda ubabwira iki wagenda ubabwira se ko uhagarariye abanyarwanda bamwe udahagarariye abandi wagenda ubabwira se ko ushaka abanyarwanda bicwa n'inzara wagenda ubabwira ko wifuza ko abawe ushaka ko bakena rero izo politike nk'izo nagira ngo mbabwire abanyarwanda muri hano nta politike zirimo politike nk'izo twarazirenze dukwiye kuzirenga politike nk'izo zirasuzuguritse n'abazirimo barasuzuguritse kwitwa umukire mu bakene kwanza biragorana kugira ngo wowe umererwe neza witwe ngo uri umukire niyo waba ujya gucuruza ahandi usize abaho ariko wibuke ngo aho utaha muri iyo nyanja y'abakene amaherezo uwo mwuzuru urakurengera buri munyarwanda wese uva muri bya bindi bishyirwa imbere bibatandukanye ntawe nzi mu banyarwanda uko baba batandukanye kose wifuza kurara ubusa nta n'umwe wifuza kugira abana be badashobora kujya mu ishuri nta n'umwe wifuza kugira umwana we udashobora kuvurwa igihe arwaye ahubwo byatinda byaba byiza umwana wa buri munyarwanda ntakwiye no kurwara ahubwo nta bwoko nzi haba mu bw'iwacu twita haba mu bwo mu mahanga ku isi hose ntaho nzi abantu baberaho kugira inabi cyangwa kugirirwa inabi
n'abandi musenga mujya mu mizigiti mu biriziya n'amakanisa n'ibindi ntabwo nzi cyaba kibatwarayo muramutse mudasaba iyo mana ngo ibahe imbaraga mutsinde ubujiji mutsinde n'ubukene ababa hano mu Burayi n'ahandi ibihugu biteye imbere bikize icya mbere si iwanyu icya kabiri hagira umbwira bo ko nta bibazo bagira hari ubwo njya mbazwa gusubiza ibibazo biri iwacu impamvu bihari nkabibazwa n'abafite ibisa nabyo iwabo ibyo murabizi ugasanga umuntu araza kumbaza kuki ibintu bijyana bityo hano ariko nkaza kwibuka ariko si iwanyu ko ariko bimeze cyangwa bakaza kwigisha abantu nkatwe ngo ibijyanye n'ikiremwa muntu ariko ngira ngo mu Kinyarwanda muzi umugani ngo ribarwa n'uwa rigeze ati aha ntawandushije kurirara cyangwa wajya kwigisha umukene ukuntu inzara iryana arabizi kukurusha ntabwo wanyigisha ubutabera ntabwo wanyigisha umutekano kuko ndabizi nzi ibura ryabyo ikibi kirimo kurusha uwo muntu uwo ari we wese no muri abo bagerageza gutanga amasomo na bya bindi ngo iyo wigize agatebo uyora ivu iyo ni imigani y'ikinyarwanda twange kuba agatebo muraho nonge kubaramusa kandi nishimiye kubana namwe muri uyu mwanya ngo tuganire kandi abimuhira mu Rwanda bantumye ngo mutahe mutahe byo kuvuga ngo barabaramutsa ntabwo mvuze ngo mwese mumanuke mu ntabwo ari ugufata iwasi mu gitondo ngo mumanuke ndavuga ngo nukuvuga ngo barabakumbuye n'ikibigaragaza twazanye na benshi bavuye i Rwanda baje muri uyu munsi baje kwifatanya namwe abaturutse hirya no hino mu bihugu by'amahanga impamvu
navuga ko ari ebyiri kandi zifite akamaro. Icya mbere ni uko baje ngo bahure namwe muganire, mumenyane, muhana makuru, bityo twese bidufashe kurushaho kumva igihugu cyacu uko giteye, aho kiva n'aho kigana, n'inshingano buri wese yagira mu kucyubaka. Icya kabiri ni ukugira ngo nabo bagire amahirwe yo kuza hano mu Bufaransa, bahure n'abo muri iki gihugu, Abafaransa cyangwa abandi bahatuye bahakorera, bityo bamenye ibyahakorerwa cyangwa se ibyahaturuka bikajya mu gihugu iwacu, cyangwa se ibyava mu gihugu bikaza hano, mu buryo bwo guhahirana, mu buryo bwo gucuruza n'ibindi. Urumva rero ko kuza kwari gufite impamvu numva zifite ishingiro, kandi iteka nkaba mbashimira abo Banyarwanda babona umwanya bagakoresha uburyo bwabo, nabo bakaza mu munsi nk'uyu nguyu uba wabagenewe ibihugu twasuye cyangwa se ibituranye n'ibyo bihugu tuba twasuye. By'umwihariko rero nkaba ngira ngo mbashimire mwese abari hano, ari abahano abari mu gihugu hano, abatuye hano mu gihugu mu Bufaransa, ari abaturutse mu bihugu bindi by'Uburayi cyangwa se n'abaturutse kure handi, batubwiye ko hari n'abaturutse muri Amerika baje kugira ngo uyu munsi tuwuhe agaciro ukwiriye. Ndabashimiye cyane. Ndashimira ariko n'abandi benshi batari n'Abanyarwanda ariko b'inshuti z'u Rwanda cyangwa se bashaka kuba inshuti z'u Rwanda bari hano. Nabo baba baje gutera inkunga mu ihuriro nk'iri ridufasha kubaka igihugu cyacu, kubaka ejo hazaza h'u Rwanda. Ndabashimiye cyane. Igituma rero mba nishimiye kuza guhura namwe cyane cyane, ubundi biri no mu nshingano zimwe mfite, nuko iyo duhuye, iyo tuganiriye, iyo duhanye ibitekerezo, igihe cyose dutera intambwe tugana imbere, igihugu cyacu gitera intambwe. Ariko sinze gushimira abo mu Rwanda gusa, ngo nshimire n'abo mu Burayi gusa. Namenye ko na hano hari n'abavandimwe benshi baba baturutse mu bindi bihugu bya Afurika. Ndaza kubisubiraho
mu mwanya uri buze. Kenshi iyo twahuye nko muri uyu mwanya nkunze kubabwira kandi zajya mbisubiramo kuko uyu ni umwanya wabyo. Umwanya wabyo kubabwira ngo u Rwanda Abanyarwanda turi bamwe. Turi bamwe bivuze ngo nibyaba bidutandukanya. Umuntu ntasa n'undi, umuntu ntateye nk'undi. Ushatse kubagira benshi ushobora kuvuga ngo aba bamwe, ukabaha izina ryabo uti ntibateye nk'abandi, ukabaha abandi izina ryabo wabivana ku muntu umwe cyangwa se ukabishyira ku bantu benshi, ariko ibyo ari byo byose. Muri politiki nzima nzi menyereye nibwira ko namwe abenshi ari uko politiki tuzi yubaka yemerera abantu kuba batandukanye, yemerera abantu kugira uburenganzira bwabo ubwo aribwo bwose ku buryo batandukana. Ariko politiki nzima nibibutsa ko hari naho bahurira. Ni politiki ibibutsa ko ntacyo bapfa ahubwo hari icyo bapfana. Ni politiki yibutsa ngo icyo bapfana n'icyo bahuriraho ni amahirwe buri wese akwiriye kubabona, ni amahirwe twese dukwiye kuba duhuriraho tukaba dutandukanywe n'ibindi, ariko ayo mahirwe n'igihugu byo turabisangiye wabikunda utabikunda. Ni nayo mpamvu rero mvuga utabishaka ibyo biramureba. Ariko kubishaka kuba bishaka kandi nibwira ngo niwo benshi u Rwanda n'urw'Abanyarwanda bose. Ntawe urufitemo, ntawe ukwiriye kurugiramo amahirwe arenze ayundi. Abantu batandukanywe n'ibindi bashobora gutandukanywa kuko dushobora kugira amahirwe angana ariko ntitugire ubushobozi bungana, ibyo biratandukanye. Iyo tutagize ubushobozi bungana ari nta watwimye amahirwe tungana, icyo ntabwo ari icyaha, ahubwo bidusaba ko twashakisha uburyo ukuntu ab'intege nke ab'ubushobozi buke bakunganirwa kugira ngo nabo bamere neza. U Rwanda rushya rero, u Rwanda rw'ejo hazaza ni urwo Rwanda tuvuga.
runganisha amahirwe rufasha b'intege nke kugira ngo nabo badasigara inyuma batera imbere. Ni nayo mpamvu ejo bundi aha twahuye n'Abanyarwanda ndetse bamwe bagomba kuba bari hano uyu munsi bikorera abacuruzi, abashoramari mu bintu bitandukanye, ibintu bakora bashingiye kuri iyo politiki bifite agaciro kanini cyane. Kuko bakoresheje ubushobozi bwabo. Baravuga bati ariko ibibazo by'u Rwanda dushaka gukemura ntabwo bireba leta gusa, biratureba twese, bireba buri muntu wese, ariko twebwe mu bushobozi bwacu kandi twishyize hamwe twahisemo gushyigikira politiki nziza iha abantu bose amahirwe angana kandi yunganira abafite ubushobozi buke kugira ngo nabo batere imbere. Bishyira hamwe bakoresha ubushobozi bwabo bafite, batanga umusanzu kugira ngo uwo musanzu wunganire Abanyarwanda badafite ubushobozi cyangwa se batameze neza kugira ngo bamere neza. Batanga amafaranga ku nzego zitandukanye, miliyoni nyinshi z'Abanyarwanda. Baravuga bati aya tuyatanze kugira ngo umunyarwanda udafite icumbi abone icumbi, aya tuyatanze kugira ngo umunyarwanda udafite ikimutunze tumugurire inka muri gahunda ya gira inka abone ikimutunze kizatunga umuryango we nawe ashobore kugira aho yahera kugira ngo atere imbere. Iyo ni imyumvire myiza, ariko naje no kubereka mu kiganiro namwe nagira ngo mbibereke. Abaturage batweretse kandi baje aho bakatubwira uko bari bameze, aho bavuye, iki habavanye, uko bahavuye n'aho bageze, byerekanaga ngo aba bantu tuyobora bamwe muri twe b'abayobozi, uyu muturage wo ku murenge runaka wo mu mudugudu runaka, uriya muturage muri we afite icyifuzo cy'ubuzima bwiza nk'icy'uyu mucuruzi wamufashije, afite icyifuzo, afite n'imbaraga, afite n'ubushobozi muri we agize ahawe ahahera nawe yakwiyubaka, ariko kandi bivuze ko aba yubaka n'u Rwanda. Kuko naraberekaga namweretse abo bantu batuzaniye aho batubwiraga ukwezi kwashiraga afite agahinda gusa nta kindi kintu afite, baza kutubwira ko ukwezi gushira afite amafaranga yavanye mu bikorwa bishingiye ku kuntu yafashijwe amafaranga ndetse amwe akayashyira kuri konti muri banki. Iyo bibaye bityo bivuze iki? Icyo bivuze ni ukuvuga ngo mwebwe abacuruzi mwafashije uriya muturage
bari abaturage nibo bavamo isoko iyo bameze neza rikugurira ibyo ucuruza nibo abaturage bavamo isoko ujya gushakamo ibyo ucuruza cyangwa se baza kuguraho ibyo bifuza naho ubaye umucuruzi mu bakene birakugora gucuruza kuba umukire kwitwa umukire mu bakene kwanza biragorana kugira ngo wowe umererwe neza witwe ngo uri umukire niyo waba ujya gucuruza ahandi usize abaho ariko wibuke ngo aho utaha muri iyo nyanja y'abakene amaherezo uwo mwuzuru urakurengera biri no mu nyungu rero zacu twese yaba leta baba bacuruzi kugira ngo two gutura mu nyanja y'abakene duture mu nyanja y'abakire y'abafite uko bameze politiki igihe nsobanukiwe numva niyo politiki uguha abantu amahirwe angana ashoboka yose bakayashingiraho bagakora bakamera neza yaba mu bukungu yaba no mu buzima bwiza busanzwe kuko buri wese arabyifuza buri wese buri munyarwanda wese uva muri bya bindi bishyirwa imbere bibatandukanye nta wenzi mu banyarwanda uko baba batandukanye kose wifuza kurara ubusa nta n'umwe wifuza kugira abana be badashobora kujya mu ishuri nta n'umwe wifuza kugira umwana we udashobora kuvurwa igihe arwaye ahubwo byatinda byaba byiza umwana wa buri munyarwanda ntakwiye no kurwara ahubwo ntabwo ukunzi haba mu bw'iwacu twita haba mu bwo mu mahanga ku isi hose ntaho nzi abantu baberaho kugira inabi cyangwa kugirirwa inabi ntaho nzi batifuza kugira ubuzima bwiza kumererwa neza nta na hamwe mbizi ntabwo bikwiye kuba mu Rwanda rero hari ibyo ambasada yigeze gukomozaho nanjye ndishimye kuba naje hano mu Bufaransa bikurikira umuyobozi w'iki gihugu ko yasuye n'u Rwanda dufatanya kugira ngo turebe uko tutahera mu mateka ahubwo tugatera imbere aranabivuga ngo
hari abatifuzaga ko biba hari abandika bagira bati hari abasobanura urumva iyo politike sinyizi ntabwo nzi agaciro kayo politike y'inabi ntabwo ari iy'abantu ntabwo ari iy'abantu bazima ubwiye abantu ngo ntibanyakire barakwakira se ese ubwo bakwakiriye mu mwanya wanjye wagenda ubabwira iki wagenda ubabwira se ko uhagarariye abanyarwanda bamwe udahagarariye abandi wagenda ubabwira se ko ushaka abanyarwanda bicwa n'inzara wagenda ubabwira ko wifuza ko abawe ushaka ko bakena rero izo politiki nk'izo nagira ngo mbabwire abanyarwanda muri hano nta politiki zirimo politiki nk'izo twarazirenze dukwiye kuzirenga politiki nk'izo zirasuzuguritse n'abazirimo barasuzuguritse igisuzuguritse rero ntikikabatere umwanya kuko nicyo bashaka agaciro bakavana mu kugutesha umwanya watera icyo umwanya kukidafite agaciro dukwiriye umwanya wacu kuwukoresha kubyubaka kubitwubaka kubigabanya umubare w'abakene b'u Rwanda kuko ntidukwiriye kuba dufite abakene mu Rwanda n'aba bandi musenga mujya mu mizigiti mu bereziya n'amakanisa n'ibindi ntabwo nzi icyaba kibatwarayo muramutse mudasaba iyo mana ngo ibahe imbaraga mutsinde ubujiji mutsinde n'ubukene kandi imana yo ntabwo iguterurira ibyo ushaka ngo ibiguhe utabikoreye imana icyo ikora iguha amahirwe ukayashingiraho ugakora ukagera ku byo wifuza ibi byose tunyuramo ibi bibazo byose twagiye tunyuramo n'ibyo twaba dushigaje wari uko imana yatwibagiwe ahubwo tugomba kuba twarakoresheje nabi amahirwe yaduhaye
wowe se imana yaguha abantu warangiza ukabacamo ibice warangiza ukabica ukazavanamo iki imana yaguhaye amahirwe guha abantu iguhiga igihugu igihugu cy'u Rwanda cyacu dusangiye turangije tukijyamo tura turagishwanyaguza tukigira ubusa rero twisubireho ariko twisubiyeho benshi ndibwira ko abenshi bari hano n'ubu n'ubu kuba muri hano urugendo mwagenza aho mwaturutse hirya no hino amajoro mwaraye ni ukwisubiraho kandi mureke mbabwire amahirwe ntukayangize ntukayatakaze kenshi kuko ugera ukayashaka akabura amahirwe ntaho araza buri munsi aza rimwe na rimwe iyo yaje yakoresha nurangaraho gato aragenda ntazagaruka aya dufite ni amahirwe tudakwiye kwangiza nituyangiza imyaka yindi itanu neza icumi neza twangiza amahirwe turamutse tuyangije muzayashaka ntayo muzabona kuba abantu bazagaruka cyangwa igihe cy'imyaka mirongo itanu iri imbere bakaza akagira abazaba ariho icyo gihe cyangwa abazaza icyo gihe kandi ntabwo na bya bindi nakoresha iby'urugero rw'idini harimo kuzaza kugira ngo tuze u Rwanda abazaza bazarusange rukiraho ruri ubungubu ni icyaha kandi ubwo ari icyaha birashoboka iyo abantu batakoresheje amahirwe neza iyo abantu batabaye igihugu batayabaye abantu bashyira imbere igihugu batabaye abantu bashyira imbere agaciro birashoboka nk'uko n'ubundi byabaye uribwira se ngo abo twari turi kumwe mu myaka mirongo ine mirongo itanu ishize hari benshi bateye imbere ntimubizi mu myaka mirongo itanu ishize hari ibihugu tuzi twari turi ku rwego rumwe mu mibereho mu bukungu ari u Rwanda hari ibindi bihugu bya Afurika ariko ibyo bihugu byacu biracyari aho byari biri mu myaka mirongo itanu ishize cyangwa se byasubiye n'inyuma kubera iki ikibazo mujye mukibaza ni ukubera iki ni umuvumo se
niki nuko twaremwe bitandukanye n'iby'abandi se ntabwenge tugira se ntamaboko tugira se ntidutekereza neza se kuki impamvu yashobora kubaho n'ikindi gihe tutisuzumye tutisubiyeho nk'ibyo turiho tuganira ubu ariko ibibazo bizahoraho u Rwanda rwagize ibibazo rurabifite n'ubu ruzabigira n'ejo ariko icyangombwa tugomba kuba abantu bashaka ibisubizo ntabwo turi abantu bashaka ibibazo cyangwa batera ibibazo naho rimwe na rimwe hari ubwo nza nk'ahantu tuganire n'abanyarwanda rimwe na rimwe ugasanga ndi kuri interrogation kuki mugira mutya kuki mugira mutya igisubizo cyanjye ni ukukubwira ngo ariko wowe ubahe waje tugakemura ibibazo iyo interrogatoire ushyiraho mbaza ngo kuki hariya umuntu yageze atya kubera ko yageze nge se ntabwo ndema ushaka gukora ibitari byo arabikora ariko ahubwo icyo nabaza ndahindukira nkabaza ngo ariko ahubwo waje tugafatanya tugashaka ibisubizo ntabwo hari umwe ukwiye kugashaka ibisubizo abandi biyicariye twese turafatanya buri wese agashyiramo ingufu ashoboye agashyiramo ubushobozi afite tukagera aho tugera tugatera imbere ndetse reka mbabwire ababa hano mu Burayi n'ahandi ibihugu biteye imbere bikize icya mbere si iwanyu icya kabiri hagira umbwira bo ko nta bibazo bagira hari ubwo njya mbazwa gusubiza ibibazo biri iwacu impamvu bihari nkabibazwa n'abafite ibisa nabyo iwabo ibyo murabizi ugasanga umuntu araza kumbaza kuki ibintu bigenda bityo hano ariko nkaza kwibuka ariko si iwanyu ko ariko bimeze ariko akarusho ni kamwe gusa abimbariza kuko rimwe na rimwe bafata amafaranga y'abaturage babo batanze mu misoro bakayatugemurira iyo umuntu akugemurira iyo umuntu agutunze usibye ko nabyo ari imico mibi iyo utunze umuntu ntabwo umwigambaho ubundi mu kinyarwanda cyangwa mu mico yacu tugira ubupfura tugira imico tugira
abgo wa gurira umuntu ishati ngo nurangiza ngo utari ko tiko yanduye tiko ngo buri munsi aho mu gura utari ko ndashaka kukunja kama guru kagomba kuyambara kamwibutsa ko haraho bigera ho kumva ushaka kuyivanamo ngo uyu ukumva wayimusubiza kandi rimwe akakubwira ko yanduye ariko isa neza kurusha iyo yambaye ariko kubera ko yayikuguriye ariko bamwe tumaze kubimenyera tubyifatamo neza tukaza rimwe babikubwira ugasa n'utabyumvise kugira ngo nibura ukomeze utere intambwe ugera aho ushobora kwigurira ishati kwihangana ni ngombwa gushyira mu gaciro ni ngombwa twe ndetse tugomba gushyira mu gaciro inshuro nyinshi zirenze abatabikeneye cyane wenda hari abatabikeneye cyane kubera ko bafite ibibashuka bakumva ko badakeneye agaciro cyane ko batagakeneye kubo bumva basumba cyangwa baruta ariko tumenyereye amasomo menshi abantu baza bakatwigisha uko itangazamakuru rikora barangiza basubira iwabo bakarifunga iry'iwabo cyangwa bakaribwira ibyo rigomba kuvuga n'ibyo ritavuga cyangwa bakaza kwigisha abantu nkatwe ngo ibijyanye n'ikiremwa muntu ariko ngira ngo mu Kinyarwanda muzi umugani ngo ribarwa n'uwa rigeze ati aha ntawandushije kurirara cyangwa wajya kwigisha umukene ukuntu inzara iryana arabizi kukurusha ntabwo wanyigisha ubutabera ntabwo wanyigisha umutekano kuko ndabizi nzi ibura ryabyo ikibi kirimo kurusha uwo muntu uwo ari we wese no muri abo bagerageza gutanga amasomo ababitangamo amasomo babiheruka kera barabigize nabo kandi mu myaka muri za 40 30 n'ibindi murabizi nibyo barimo nk'ibyacu babivuyemo basa nk'abatarabyigeze kandi rero ariko bigaruka ku kintu kimwe nababwiye nuzajya kuza akagushyiraho igitutu
akaguhondagura kaku akenshi hari ubwo ari twe tubyihamagarira kuko rimwe na rimwe ingeso zacu imikorere yacu imibereho yacu rimwe hari ubwo bibihamagara nka bya bindi ngo iyo wigize agatebo uyora ivu iyo ni imigani y'ikinyarwanda twange kuba agatebo uburyo bwo kubyanga ni ukwiha agaciro ni ugukora cyane kandi ntabwo twabigeraho tudakoze tudakoreye hamwe nk'umunyarwanda ngo noneho twivane muri kwa gukuburirwa amashati duhora twibutswa buri munsi niko gaciro niyo ntambara nirwo rugamba niyo mpamvu mbwira abanyarwanda mwese muri ha ari abera ari abirabura ari ab'imibiri yombi ariyo twese dukeneye ako gaciro kimwe twese turakeneranye buri umwe akeneye undi buri umwe akeneye undi buri umwe afite icyo yashyira hariya akavuga ati ni wo musanzu wanjye mu mibereho yanjye no mu mibereho yawe no mu mibereho y'igihugu birashoboka byarashobotse tumaze gutera intambwe mureke two gusubira inyuma dukomeze dutera imbere nahoze mvuga ngo u Rwanda n'urw'abanyarwanda bose nibyo ariko ahubwo nashaka no kongera gutera indi ntambwe ariko u Rwanda rube n'urw'abanyamahanga n'u Rwanda rube n'urw'abanyafurika nyafurika abavandimwe dufite ibibazo bisa nyafurika ushaka kuza kuba mu Rwanda kuba inshuti y'u Rwanda gukorera mu Rwanda uwo tumwakiriza amaboko yombi bishobotse ndetse rwose kuri njye yashatse no kuba umunyarwanda twamumugira ariko n'abandi barenze Afurika kuko kuba umunyafurika cyangwa kuba umunyarwanda ntabwo ari ikibazo cy'umubiri ikibazo cy'umutima n'ubwenge iyo utekereza utyo iyo utekereza ibyiza byabyo iyo wifuza ibyiza byabyo ibyo ubwabyo bikugira bityo naho ya politike ntumva aho kugira ngo u Rwanda rube urw'abanyarwanda bose ndetse rube n'urw'abandi bose bashaka kubiba kuko niho inyungu iri niho agaciro kare ugasanga ahubwo umuntu arasubira uriya nuwa hehe maze iyo watangiye amacakubiri ntugira aho ugarukira urabanza ugafata u Rwanda rwose ukarucamo bice bimwe ukabishyira mu bahutu abatutsi n'abatwa warangiza aba batutsi ukwabo bakicamo ibice n'abahutu bakicamo ibice n'abatwa bakicamo ibice byarangiza bikajya mu miryango byarangiza bikaba rwaserera rwose nta nagerageje gushakisha ikintu
cyagira akamaro muri politiki itandukanya abantu n'uyu munsi sindakibona ahubwo no muri bya bindi bibatandukanya ushakamo icyongera kikabahuza nicyo gifite akamaro Banyarwanda rero muri hano nagira ngo tureke ntitukitenguhe tuzakora uko dushoboye ibyo gukora bimaze kumenyekana bisubiwemo kenshi igisigaye ni ibikorwa gusa iwacu mu Rwanda dufite imvugo abanyarwanda bose tubita intore turavuga ngo intore intore ntiganya shaka ibisubizo iyo ugiye kuganya ugira ibibazo uba ugira kabiri ugira ikibazo gisanzwe gihari ukagira n'icy'amaganya ibyiza rero ni ukugera kimwe ukagishakira igisubizo ubwo buri mu nzira ikivanaho ariko waba ndekeye aha nka nkabaha umwanya tukaganira mugatanga ibisubizo aho sibyo kuko nanjye mbazwa byinshi ariko noneho nimumpe n'ibisubizo ubwo ndabinginze hakiri kare mwo kumbaza ibibazo byinshi ahubwo mumpe ibisubizo byinshi kuko ibibazo byo bimwe bihari ntabwo ari byo bitera ahubwo tugomba gufatanya tukabishakira ibisubizo banyarwanda nshuti z'u Rwanda baba banyafurika bene wacu baba bana bo mu bihugu bindi b'inshuti z'u Rwanda rwose ndabatumiye mu b'inshuti z'u Rwanda mu dukore u Rwanda rutera imbere bityo twaba n'urugero rw'ibindi bibazo uko bikemuka uko bikemurwa n'abandi turi mu rwego rumwe tugashobora kumererwa neza tugatera imbere nzajya mpora nshaka uburyo twahura tukaganira tukajya inama hanyuma ibindi bisigaye abafite ubushobozi bwose buhari mureke tubukoreshe neza tugire ubuzima bwiza amahoro n'amahoro y'Imana Perezida wa Repubulika murakoze cyane kuri iryo jambo mutugejejeho intore mwavugaga si Rwanda gusa zihari na hari inyuma kuri esikariye hariya hari intore harya ngo nimbanza guseruka z'i Roma hano hari izo mu Budagi harya ngo ni mu Budagi hahoze hitwa mu Budaha ngo uyu nawe ni intore cyane hageze hano ngo nimbanza bigwiza mu Budage intore zose noneho dufatanize hamwe tugaragaza ubwuzu kwa kuntu kwa gitora ariko tuzirikana n'inzu itatugwaho umurindi w'intore cyane abo hariya ko ntabareba ko tutamwumva baratugaje aba hano hasi ko tutumvikana twese hamwe murakoze cyane nibutse
abo turi kumwe ahangaha ko baranyakuye mu kanya ngo gahunda turimo nziza cyane irimo gukurikiranwa ku isi hose icyo mu Rwongereza rwiza bita worldwide mu kanya za message nyinshi cyane zitugezeho abantu batwandikira za Guinea Bissau n'ahandi hose ko barimo kudukurikirana nduve ibintu byabaye byiza cyane muri gahunda rero zakunze kwibandwaho ari za gahunda zagira inka zavuzwe cyane ariko hari na gahunda abaturage badukurikirana batugejejeho ngo tutibutse cyane yitwa Naniyasi ariko banza yivuze uko bitari nibutse abateraniye hangaha ko Naniyasi ari ya gahunda y'uburezi y'imyaka 9 ni 9 years si Naniyasi ariko mwamuhamashi nta kibazo ati Naniyasi reka noneho mu gihe tukiri kwa Naniyasi uwo nguwo dore n'ijambo umuturage waje kugira ngo yishimane natwe anakereti gakumba ngo afite indirimbo tugezaho ngo yitwa Huku Rwanda ni indirimbo yabaye ya mbere muri East Africa kuko yacuranzwe mu cyongereza cyane tumuhura ubuga murakoze komi ijambo nitwa nakereti gakumba nahimbye indirimbo yitwa Huku Rwanda yehe Huku Rwanda ha mumfashe nabi nyuma Huku Rwanda tuna vizio veni ni mu giswahili nshuti yehe Huku Rwanda ha tunanzitira mu butu na programu nyinshi cyane yehe Huku Rwanda tunantwari yehe perezida wacu ni wa Rwanda se yego cyane ni wa Tanzania se ishwi daha ni wa Uganda se ishwi daha ni wa kwetu Huku Rwanda murakoze cyane yari gakumba na kereti ati Huku Rwanda murakoze cyane noneho nsabe mu gihe abatanga mikro bitegura twibutse ko ibibazo bigiye kubazwa ari ibibazo byubaka kugira ngo tutatinda cyane umwe abaze ikibanza cye ngira ngo batwibukije ko tugomba kubaza ibitwubaka twese kandi tukaba ibisubizo kurusha uko twabibazo murakoze cyane donc ndumva gahunda yabo yongiyo reka nsubize ijambo umuyobozi wa gahunda Bwana Damiani maze gahunda ibe yo kubaka murakoze Toma ubu rero tumaze kumva inyigisho ya nyakubaha perezida wa repubulika ari inyigisho nziza cyane mwumvise yuko yego umuntu ashobora kubaza ntabwo bibujijwe ariko mwumvise yuko n'ibisubizo ari byiza cyane kubitanga ndabacamwo ntabwo mbacamwo ibice reka da hari hano harambe ikibazo ahangaha mwitoremwe umuntu umwe parce que hariho abataha donc ndafata ibibazo cyangwa ibisubizo bitanu kimwe hano kindi hano ikindi hariya ibindi bibiri inyuma muri benshi ndabizi nitugira imana tukaba dufite igihe wenda haraza kuza ikindi cyiciro uwa mbere abatanga mikoro bari he protocol mikoro mugire vuba okay bazi ikibazo uvuga uko witwa wenda aho uvuye kandi ikibazo kibe kigufiya cyane cyangwa igisubizo kigufiya cyane ngewe mfite igisubizo nitwa Rubagenga ntuye muri Suwede mfite igisubizo mfite n'ikibazo igisubizo nari mfite n'icy'abantu mpora numva hanze n'ibyo tubona ku ma internet by'abantu bashakisha ngo guhamba umurambo wa Dominika kandi bamwe bataramenya n'umurambo wa basebukwe ahantu uri ibyo mwazabimbariza twagira mu ngo ikindi igitekerezo nari mfite nanagitanze kirankini mu itangazamakuru bavuga ngo leta amaleta yose ndayazi ingoma zose naziciyemo ariko tugereranyije hari abantu bashaka kugiranya ibintu bidakwiye kugereranywa
ndabaho urugero abantu bavuga ngo leta yubungira abeshya ngende mu banyamakuru mu Rwanda twanditse tuvuga ukuntu aeroport batayitiriye Gregoire Kayibanda kuko ko ntabwo yari umupilote Gregoire Kayibanda ntabwo yari umumekanisiye w'indege ahubwo abo bantu nibo babeshyaga ahantu rero tubona tugeze n'ahantu Rwanda rugeze numva batari bakwiye kuguma badutesha umwanya ahubwo twajya muri ritme nziza yubaka y'amajyambere ibintu byiza tubona mu Rwanda nubwo turi mu mahanga ariko kitugeza kubibona kuri televiziyo ubwo rero hari n'imigani mu Kinyarwanda no mu Gifaransa bishaka gusa nabagira inama hari imigani y'Igifaransa n'Ikinyarwanda bishaka gusa mu Gifaransa baravuga ngo richier à bois la caravane passe mu Kinyarwanda naho baravuga ngo imiborogo y'ibikeri ntibuzi nka gushoka mfite ibintu byinshi navuga ariko reka ntange ijambo urakoze cyane mugire vuba hano turafata bitanu hanyuma nyakubaha asubize hano mutange mikro vuba hariya mugire vuba uriya mugabo ni ufite icyavuga mumuhe mikro vuba vuga uko witwa vuga wenda uvuye kandi ubaze vuba nitwa Gatsinzi James abandi chairman wa diaspora ya Sweden nkaba nkayarengera abantu ba Nordic countries it is a united joint company for investment in our country investment country tuyigejeje kure kandi vuba turaza kwishyira mu bikorwa bya ntuza tamaze kurangiza ibyerekeye by'amategeko y'Uburaya atugenga tumaze kuregistringa organization ibisigaye turenda kubikorana n'igihugu ariko nyakubaha perezida abantu twasize inyuma kugira ngo twuze tugera hangaha n'abantu bifuza yuko muri Scandinavian countries natwe ushobora kuzatugeraho murakoze cyane Murakoze hano ikibazo cyangwa igisubizo ninde mwatoye abo muri protocole Nyako wa Perezida wa Repubulika nitwa Karinda Karisti abamba muri iki gihugu cy'u Burundi mu ntara ya Paris mamaze gihe kitari gitoye ha kibazo mfite uyu munsi ahubwo mfite igisubizo Nyakuba Perezida wa Repubulika ndagushima mu byo ukorera u Rwanda mu byo ukorera abanyarwanda ndagushima nyakuba Perezida wa Repubulika ibyo umaze kugeza ku gihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda ndagushima Perezida wa Repubulika ingendo uhora ukora uhura n'abanyarwanda ukabaganirira twari kumwe mu Bubiligi mu mwaka ushize n'ubu nibwo nkubonye bwari ubwa kabiri nibwo nkumenye bwa mbere kuko narakuramukije nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntabwo uvuye ku rugendo rurerure uracyafite n'ibirindiriye by'akazi n'ahangaha ibibazo nari mbifite ariko nakwandikiye urwandiko narutanze naruhaye abaguherekeje bazarukugezaho murakoze mugira amahoro murakoze cyane Karisiti Hasigaye abantu babiri hariya ariko mbere kugira mbere yo kubaha ijambo ngiye guha ijambo umuntu w'inshuti y'u Rwanda wasabye ijambo hano ngira ngo ni wowe wasabye ijambo azi ikibazo rero pose une question Alain Gauthier président du collectif des partis civils pour le Rwanda en France Monsieur le Président de la République, vous rencontrez votre homologue, le Président Sarkozy. À l'occasion de cette rencontre, pensez-vous aborder la question importante de la présence des présumés génocidaires rwandais présents sur le sol français ?
Et si oui, que peut-on attendre de votre rencontre sur ce sujet pour l'avancement des nombreux dossiers qui sont déposés sur le bureau des juges ici en France? Merci. Inyuma, inyuma hariya. Ndashaka ko muha mikro umuntu inyuma hariya. Murakoze. Nitwa Rwasibo Bernard, abanturuka mu Busuwisi. Ndibuze kuvuga kugerekeye na investissement ya diaspora nubwo babivuzeho. Nge nabiciyemo byose, donc hashize imyaka 8 umukuru w'igihugu aje kudusura mu Busuwisi adusaba ku investissement mu Rwanda. Nabikoze njya muri ambasade, ambasade imfasha gufungura konti njya mu Rwanda mu kigo cya RDB, bangira inama ukuntu umuntu ashaka gufungura entreprise. Ibyo bavuze byose nibyo koko, mu minota masaha 2 entreprise nayo nashoboye kuyifungura. Gusa akabazo nagize nuko nubwo bari bavuze ko umuntu azanye amafaranga mu Rwanda nta mahoro bamuca, ariko banki yarabihinduye ivuga ko ngo y'amafaranga ageze kuri konti ukaza kuyakuraho baguca amahoro. Ayo mahoro akabangana na 1%. Nko mu rwego rwanjye investisiyo Maria 400,000, icyo gihe banki iransha 4,000,000 z'amanyarwanda kugira ngo umuntu afate amafaranga ye gusa kandi yohereje. Nkaba rero nsaba ko ayo mahoro yakurwaho kugira ngo abantu muri diaspora bashobore gufasha igihugu cyabo. Kandi nubwo nkora muri banki, ibya banki ndabimenyereye, bakeneye imfashanyo wenda mu rwego rw'abahuguke kubasobanurira ibintu bishobora gukorwa muri IT, muri technology, tukabibasobanurira, ariko abantu hanze bagashobora kuinvestisa mu buryo bworoshye. Akabazo ndangirizaho ni uko ko isi yose ivuga ko iyo amafaranga y'igihugu ahendutse bituma abanyamahanga bashobora kuinvestisa mu gihugu. U Rwanda rwaba ruteganya kudevalira amafaranga yarwo kugira ngo abainvestisseri baboneke. Murakoze. Murakoze. Dernière question. Inyuma hariya, dernière question. Dernière question. Ou dernière réponse, ou dernière intervention. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagira ngo mbashimire ikiganiro. Nta kibazo mfite, nta n'igisubizo, ariko mfite igitekerezo. Nitwa Rurangwa Eugene, nkaba navuye mu Bubiligi, ndi muri komite nyobozi za diaspora aho. Hano dufite ikibazo, turi gushakira igisubizo, turimo turasaza, tukaba twibikira amasaza iri naha, ariko mu basaza tuganira ntabwo twifuza gusazira i Burayi. None ikibazo mwadushakiramo n'igisubizo, gushobora gutanga kotizasiyo tukazabona amasaziro mu Rwanda, n'ibirarane twaba twaragize tukabitanga nk'abanyarwanda bakorera hanze nubwo dukorera mu ntara y'igihugu. Murakoze. Murakoze mwese. Wena nitugira Imana turaza kugira ikindi cyiciro cy'ibibazo n'ibisubizo, nagira ngo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ashobore gusubiza cyangwa kugira icyo avuga ku byo mwabajije cyangwa mwavuze. Murakoze. Ngira ngo amahirwe nageze nta bibazo byinshi numva birimo. Ibyinshi byari ibitekerezo twabyumvise, ariko ku bijyanye ngira ngo ikibazo cyambere aho kiri ne Rubagenga nta kibazo yatanze n'ibyo yavuze gusa byumvikanye. Gatsinzi nawe ibyo kubasura rwose byanshimisha, nzashaka umwanya ndebe ko nazaza kubasura muri Nordic countries. Icya Karisti nawe ngira ngo yagize neza, ibibazo yabyanditse arabyohereza tuzamuha ibisubizo. Hanyuma icya Alain
ni inama ejo nzagirana na n'umuyobozi w'iki gihugu niba tuzaganira amadosiye y'ubutabera ajyanye n'abajenosideri bari hano muri iki gihugu kandi amadosiye atajya arangira nicyo kwifuza icyakwifuza kuvamo icyo twakwifuza ko cyavamo birumvikana no kugira ngo amadosiye nk'ayo nyine kuko hari no kuhaba kandi afite ishingiro abe yagira uko arangira ibyo ntabwo abantu babura kubiganira ariko ntabwo ari cyo inama umubonano ubutumire bigamije ntabwo bigamije kuganira amadosiye y'abajenosideri kuko ibyo bisanzwe n'ubundi bifite uburyo biganirwa n'inzego zibishinzwe z'ubutabera bizakomeza ahubwo icy'ingenza ni ukunoza uwo mubano kandi umubano iyo umaze kunoga iganirwa ry'amadosiye ayo ari yo yose birushaho kugira umurongo bifata bikaba byarangira n'ubwo buryo navuga bisubiramo icya ni Rwasibo wo mu Busuwisi ibijyanye n'amahoro amahoro sinzi niba mu Busuwisi nta mahoro ahaba agomba kuba ahari ariko menshi cyane ahubwo sinzi impamvu utarabagira inama yo kuyavanaho naho ngira ngo ibi ngibi nagira ngo nsobanure ko mu buryo bwo gukora bwo gushora imari n'ibikorwa nagira ngo mwibutse ko mu by'ukuri hari byinshi bimaze gukorwa mu Rwanda byorohereza abashoramari kugira ngo bashobore gushora imari ni nayo mpamvu n'u Rwanda mu bihugu bya Afurika rumaze kuba mu bambere u Rwanda ruri mu bambere boroshya mu buryo cyangwa borohereza abashoramari kugira ngo bashore imari mu Rwanda baba abanyamahanga cyangwa baba abanyarwanda gufata akantu kamwe nk'aka mu byinshi birebana n'ishoramari cyangwa se bisabwa umushoramari cyangwa bisabwa n'inzego ibisabwa y'abashoramari basaba inzego za leta ni ibintu byinshi byinshi cyane bihora mu biganiro bimwe byashyizwe mu buryo birakosorwa ubundi navuga ko muri rusange uko nari nzi bitewe ndetse n'iperereza ryagiye rikorwa rigakorwa no ku rwego mpuzamahanga bigaragaza ko u Rwanda mu buryo bw'ishoramari cyangwa bukora ibindi bikorwa bijyanye na no kugira ngo ubukungu bw'u Rwanda rutere imbere u Rwanda ubundi rwari ruteye imbere ariko kimwe muri ibi ngibi gusa umuntu anagisobanuye hari ibindi bisa byinshi utabishyize muri rusange ngira ngo ntabwo byasobanuka neza ariko hari minister hano ushinzwe by'ubucuruzi n'inganda n'ibindi yanabaye na guverineri wa banki ngira ngo muhaye umwanya akaba mu magambo nk'abiri atatu akagusobanurira wenda byagushimisha kurusha muhe minister Kanimba
Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika kumpa ijambo kugira ngo ngire ikintu mvuga kuri iki kintu rwasibo yise umusoro ku bantu bohereza amafaranga mu Rwanda baba abanyarwanda cyangwa abanyamahanga nta musoro ubaho ahubwo amabanke hari za commission ziyo service abahaye abo bantu afata izo commission zirahinduka ntabwo amabanki yose aca za commission zingana kubera ko harimo ihiganwa yewe nzi yuko hari n'amabanki y'ubucuruzi atagira icyaca iyo uhereje amafaranga kuri konti yawe mu Rwanda mu madovize gusa hari igihe uhereza amafaranga muri banki kuri konti yawe hari igihe wohereza amafaranga kuri konti yawe yo mu madolari noneho wajya kuyafata muri banki ugashaka yuko baguha inote za cash kugira ngo ujye ku isoko kuzivunjisha ahandi amabanki rero aravuga ati twebwe mu byukuri mu Rwanda ntabwo dukora inote za madolari kugira ngo uzize hano mu Rwanda turazimporuta hari iyo service yo kuzimporuta hari na assurance ibyo ngibyo byose hari igihe amabanki cyane cyane umuyobozi wa banki nini y'ubucuruzi mu Rwanda dufite James ndumva ari hano yaduha experience ya banki do Kigali kugira ngo abwire abanyarwanda bari ahangaha imikorere yayo kuri iki kibazo he kuza kugira uva ahangaha ko atekereza yuko ibyo tumubwira atari ukuri ariko ngira ngo ibyo birasobanutse twagendera kuri ibyo ngibyo urakoze cyane hanyuma ikibazo cyawe jene mu bubiri yingira ngo yari nk'inama yajyaga n'icyifuzo ngira ngo nabyo byumvikanye numva nta kindi nabivugaho ariko ngira ngo reka igisubizo cyambajijwe mu gifaransa nashubije mu kinyarwanda hagira abamfasha ari translation yabyumvise good kare nahoze mfite ubwoba ambassador ubwo yavugaga nahoze nyirango ndi bugombe kumusobanurira kumusemurira mu kinyarwanda yavugaga ariko nasanze yaramenyeye ikinyarwanda cyinshi mu bufaransa kurusha icyo yarazi mu Rwanda twafata ibindi murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika aduhaye rero akanya ko gufata ibindi bibazo mugire vuba cyane ndahera inyuma kuko mbere nahereye imbere derrière s'il vous plaît ariko kandi ndashaka ko les africains qui veulent poser des questions aussi peuvent les poser niba hari abavandimwe bacu muri Afurika bafite ibyo bibazo abafite protocole mutange micro murakoze kumpa ijambo njyewe nitwa umugiraneza Françoise nkaba naje nturuka mu gihugu cy'Ububiligi njyewe ntabwo ari ikibazo mfite ni igitekerezo kandi nishimiye kubona Perezida wa Repubulika kugira ngo tukivuganeho n'abandi banyarwanda bose batuye muri ibi bihugu mu magambo make muhe n'amagambo kugira ngo dushobore kuganira n'abantu benshi hano hari objectif ya Union européenne ijyanye n'ibintu bya énergie bavuga ko muri transport bagamije gukoresha 10% ya énergie muri transport ivuye kuri énergie renouvelable kandi muri zo 95% iva ku bintu bita agrocarburant iyo agrocarburant ikaba iva cyane cyane ku bintu bihingwa kugiye kubigira birebire cyane mumbabarire ndakomeza ho gato Iyo agrocarburant rero ikaba impungenge yuko bashobora gufata turumvikana
birasa naho biganisha ko icyo kibazo kibarizwa hano gishobora kuba cyakemurirwa handi ntabwo ari ikibazo ni igitegerezo kugira ngo abantu bainvestisiza mu Rwanda bafungura amaso batazaza kutubesha bakadutwarira ubutaka kuko biragaragara cyane muri Afrika ko hari accaparement de terre ntabwo ari mu Rwanda gusa kwenda nabyo bishobora kuba byaratangiye ariko nahanze mu bihugu bya Afrika birahane murakoze cyane nagira ngo mpijambo umuturanyi wacu wa Afrika Bonjour, Monsieur le Président. Je suis de la diaspora sénégalaise, ami du Rwanda. Et nous sommes très heureux d'être conviés aujourd'hui pour vous donner notre contribution et montrer notre attachement au Rwanda et aussi à l'Afrique tout entière. Donc moi, ma question concerne l'unité africaine. Parce qu'actuellement, avec la crise qui sévit actuellement dans le monde, on constate que même les pays occidentaux, les pays développés, ont un grand besoin de s'unir leurs forces et d'être solidaires pour faire face à tous les problèmes. Actuellement, nous, les Africains de la diaspora, on a du mal à voir le rôle que nos dirigeants jouent dans les problèmes qui sévissent en Afrique. Notamment la famine dans la corne de l'Afrique. On n'a pas entendu nos dirigeants africains prendre position, s'unir pour monter donc de la solidarité pour aider cette partie de l'Afrique. Et aussi, tout à l'heure, la personne qui parlait du fonds d'investissement au Rwanda nous a parlé des problèmes que constitue donc la mauvaise publicité qu'on fait de l'Afrique, notamment au niveau du tourisme, parce qu'ici en France, quand on parle d'Afrique, de toute façon, quand on voit un Africain, on vous dit tout de suite que vous soyez Rwanda, Sénégalais, Malien, on vous dit Africain. Et donc nous, on trouve qu'il faudrait que l'Afrique s'unisse, soit unie pour dire avec un seul mot, dire que, bon, par exemple, pour lutter contre la mauvaise publicité, l'instabilité de l'Afrique, pour lutter contre l'instabilité de l'Afrique, montrer que l'Afrique peut accueillir des investisseurs étrangers, l'Afrique n'est pas que la guerre, n'est pas que la pauvreté, et montrer une nouvelle image de l'Afrique pour que tous les investisseurs européens puissent venir en Afrique et aient le courage d'investir et pour que l'Afrique se développe une fois pour tous. Merci, Monsieur le Président. Merci. Merci beaucoup, notre ami du Sénégal, merci beaucoup. Ici, s'il vous plaît, Hano. J'ai le micro. Oumad Adjala. Ah, ben. Yes, a moment. Oui, je me présente, je m'appelle Noki Djedanoum, je suis tchadien, donc ami. Noki, vous attendez un tout petit peu que le président de la République écoute ce que le premier a dit. Merci. Vous aurez votre parole après. Oui, merci Monsieur le Président. Oui, donc je disais, je suis tchadien, je m'appelle Noki Djedanoum. Je ne suis pas seulement ami du Rwanda, je suis frère du Rwanda. Voilà. Voilà. Et pourquoi j'ai dit je suis frère du Rwanda? Parce que en 1998, c'est-à-dire 4 ans après le génocide, je me sentais assez désolé et assez isolé aussi par rapport à notre silence d'Africains. Je me posais la question sur notre solidarité et notre fraternité vis-à-vis du Rwanda. Et comme je travaille avec des écrivains, l'idée que j'ai eue en 98, c'est de créer un projet qui s'appelait Rwanda, écrire par devoir de mémoire. Et ces projets nous avaient permis donc d'être de nombreuses nationalités, le Sénégal, le Burkina, Djibouti, le Kenya, etc., et des Rwandais bien sûr. Et nous sommes allés au Rwanda. Nous sommes restés d'abord
de 98 à 2000, nous avons travaillé au Rwanda. Et c'est pour ça que je parle de fraternité. Ce travail nous a permis de publier 10 livres sur le génocide. Aujourd'hui, c'est-à-dire plusieurs années après ce qui s'est passé, il y a encore des étudiants partout dans le monde qui continuent à faire leur thèse à partir des travaux que nous avons réalisés. Atom, les artistes qui sont là connaissent très bien le travail. Ma question aujourd'hui, c'est en 2014, c'est la 20e commémoration. Nous sommes en train déjà de réfléchir. Qu'est-ce que nous allons faire en tant qu'Africains en 2014? Nous sommes en train de réfléchir et comme le président dit, il vaut mieux ne pas poser des questions et donner des solutions. Nous cherchons les solutions. Mais toutefois, ma question, monsieur le président, c'est par rapport à la culture. C'est-à-dire, toutes les interventions que j'ai écoutées ici, on parle de l'économie. Mais l'identité rwandaise, c'est d'abord la culture, me semble-t-il. Alors, monsieur le président, quelle est votre vision de la culture? Parce que j'ai écouté votre discours politique auquel j'adhère. C'est la première fois que j'assiste à un grand rendez-vous avec un président de la République, un président africain de la République. C'est la première fois. C'est dire. Monsieur le président, quelle est votre vision de la culture? Quelle place la culture occupe dans votre politique? Vous-même, personnellement, est-ce que vous lisez beaucoup? Qu'est-ce que vous lisez? Est-ce que vous regardez des films? Est-ce que vous allez au cinéma? Voilà, je m'arrête là. Merci. Merci, Gédanon. Merci, Gédanon. Encore deux questions, s'il vous plaît. Ibibazo bibiri. Bibiri, bibiri. Hariya, hariya, inyuma, batigeze bavuga. Hariya, bibiri, bya nyuma. Mubahe micro. Ici, Oumata Djala, de la diaspora béninoise. C'est juste une contribution. Oui, bonjour. Monsieur le Président, nul doute, vous êtes un homme de conviction et de défi. C'est la raison pour laquelle je suis venue vous saluer. En tant que femme, j'ai été touchée par votre politique de donner à la femme la place dans les sphères de décision. Soyez-en bénis. Vos exploits sont nombreux et je ne veux pas me languir à les citer. À travers les exposés, les chiffres parlent d'eux-mêmes. C'est pourquoi je tiens à m'adresser à l'Assemblée ici présente. Vous qui avez la chance d'avoir M. Kagame comme président. Profitez-en. Parce que nombreux sont ceux qui ont besoin des hommes de sa trempe. Je vous remercie. Merci, merci, merci beaucoup. Alors, dernière question là-bas. Bonsoir. Oui. Excellence, Excellence, Monsieur le Président. Mon nom est Doga Dogui. Je préside le réseau Africa Agora, qui est un réseau de 3200 entrepreneurs d'origine africaine venus de 33 pays. Je suis heureux d'être ici. Parce que vous symbolisez le réveil de l'Afrique. Une contribution et une solution. Nous avons prévu, avec l'ensemble des membres de cette diaspora, de préparer, nous avions prévu, de préparer au mois de novembre, un premier forum Sud Invest for Africa, avec une vingtaine de pays émergents d'Amérique latine, la Turquie, l'Asie, le Maghreb, en Tunisie ou au Maroc. Le printemps arabe et les difficultés nous ont fait penser qu'il fallait que nous revenions
vers l'Afrique subsaharienne. J'ai donc adressé un courrier, une proposition à M. l'ambassadeur du Rwanda en France, et je tiens officiellement à le redire devant vous, M. le Président. Nous souhaiterions que ce premier forum des investisseurs des pays émergents se tienne au Rwanda dans la mesure du possible au mois de février. Je suis avec une délégation d'entrepreneurs d'Africa Agora et je voudrais vous donner l'opportunité d'avoir une deuxième contribution et une solution. J'ai à mes côtés le champion du monde du Wushu, le premier noir à avoir intégré le temple de Shaolin en Chine. Il a pour objectif de continuer les investissements chinois sur le continent et il vient d'avoir des autorités chinoises le feu vert pour accorder 10 bourses à des étudiants africains pour apprendre la médecine sportive pendant 5 ans à Pékin. Et il voudrait vous dire qu'après avoir passé cette magnifique journée, d'avoir rencontré le peuple du Rwanda ici en France et d'avoir écouté ce que vous avez dit, il voudrait réserver 2 de ses places aux Rwandais. Ouais. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nos amis les Africains, Wamba Ikirezi Ntamenya ko kera. C'est ce que la Béninoise nous a rappelé. Eh bien, nous connaissons pas suffisamment la chance que nous avons d'avoir le président de la République, Kagame Paul. Maintenant, monsieur le président de la République, président de la République, kwa girango noneho mushobore gusubiza cyangwa kuvuga icyo mutekereza. Ah, nyakubahwa président de la République, aduhaye undi mwanya kugira ngo mukomeze mubaze ibibazo. Ok, reka mbanze ndangize ibi. Ngira ngo ikibazo cyavuzwe n'umugiraneza Françoise from Belgium, ngira ngo kijyanye n'umutungo w'ibihugu byacu, ubutaka, ni iki bishobora gukoreshwa nabi cyangwa kuvamo ingaruka zitari nziza, ngira ngo ikibazo yibukije cyo gifite ishingiro, ariko ndibwira ko mu Rwanda tuzagerageza kubyitondera. Hari byinshi ubundi bikorwa mu bihugu bya Afurika ntibigende neza, kenshi bikaba bituruka nuko abantu ubwabo aho biba byakorewe biba bititondewe nyine, ariko ngira ngo icyo yibukije gifite ishingiro abantu bajya babireba neza. Hanyuma ibyagiye bikurikirana ngira ngo ni ibibazo by'Abanyafurika bavandimwe bacu kuva Senegal, Chad na Benin, hanyuma na chairman wa AGOA. Nabisubiza muri rusange kuko bifitanye isano. Icy'Abanyafurika gukorana haba muri Afurika haba no hanze ya Afurika, njye nibwira ko bifite akamaro kabyo. Ntabwo twakorana muri Afurika gusa ngo hanze abantu bo gukorana cyangwa hanze ngo bakorane muri Afurika two gukorana. Abanyafurika rero kuba bajya bungurana inama, bajya inama, bakorera hamwe, bagira uko bumvikana, byo bifite ishingiro. Ntabwo nirwo mbisubiraho, nagira ngo nshimire gusa umuvandimwe wo muri Senegal ku byavuze. Yes.
So ndemeranya nawe kandi ndibwira ko ruhame rw'abanyarwanda hano rwabyumvise kandi nibwira ko namwe mubishyigikiye. Hanyuma nibya n'umuvandimwe muri Chad byinshi yavuze ngira ngo byumvikanye nabyo najya ngo mbimushimire. Hanyuma iby'ubukungu bishingira ku muco ngira ngo byombi birakenewe bikwiriye no kujyana, ntabwo hakorwa kimwe ngo ikindi gitegereze kuzaza hanyuma, ahubwo umuco ukwiye kuba uriho tugashingira ku muco wacu, kuko kwemera umuco ni ukwemera icyo uri cyo, utemeye icyo uri cyo ntacyo uba uri cyo. Hanyuma rero iyo umaze kwemera icyo uri cyo ni bya bindi navugaga wongeraho gushaka kukiba neza. Icyo gihe rero bijyana n'iby'ubukungu, ariko byose bigendera hamwe cyangwa se n'indi mibereho myiza. Nashimira umudamu wo muri Benin. Benin, my sister from Benin. No kumushimira ibyiza yavuze. Ubwo twese tugira ubuzima bwiza. Hanyuma n'ikijyanye na Goa nawe kubyo yavuze, nawe ngira ngo yavuze ibintu bisobanutse, nagira ngo mushimire. Hanyuma n'iby'inama ngira ngo abantu babyiga, niba yaranditse twareba icyo bikeneye n'icyo ari cyo, ku buryo abantu bacu mu Rwanda bavugana ni South Investor Forum for Africa, tukareba uko twayibyaza umusaruro ushimishije ku Rwanda. Ubundi nta kibazo twagira kugira ngo dukorane n'abantu bafite ibitekerezo byiza nk'ibi, tubishyigikire tubivanemo icyo tugomba kubivanamo. Ndibwira rero ko abantu b'inzego zacu babishinzwe bazabikurikirana, tukamuha igisubizo bitari kera. Hanyuma no gushimira rero batanze scholarship na n'ibijyanye na sports medicine. Twafata ibindi bitanu hanyuma tukasoza wenda. Ibindi bitanu rero abatanga mikoro. President. President Kagame. Je vous remercie de tout cœur que vous êtes venu ici en Europe. J'ai eu la chance de voir et de lire et surtout de comprendre votre speech aux États-Unis ici ce soir en France. Dites s'il vous plaît d'où vous venez en France. Je suis d'origine belge, j'habite à Anvers et j'ai été invité par mes amis, mes frères rwandais. Votre nom s'il vous plaît. Votre nom, s'il vous plaît. Mon nom est Eddy Van Mechelen. Alors, cher président, en vous remerciant, je vous trouve un merveilleux président, mais pas seulement un président. Vous êtes aussi devenu le père du Rwanda. Et pour cela, je demande pas seulement un applaudissement, mais un applaudissement infernal.
Merci beaucoup. Ikibazo kindi cya kabiri. Monsieur le président. Nyakubahwa. Monsieur le président, bonsoir. Dominique Bora, je suis français et je suis 100% pro Rwanda. 100%. Monsieur le président, il y a un domaine qui échappe aux critiques de vos pires adversaires, c'est la réussite de votre politique économique et technologique. Elle est tellement extraordinaire que tout le monde la salue. Personne ne peut la combattre. Personne ne peut dire qu'il y a la moindre erreur dans cette vision. Alors, Monsieur le Président, aujourd'hui, nous sommes un petit groupe en France à parler de Silicon Valley du Rwanda ou de futur Silicon Valley du Rwanda. La question que je vous adresse, Monsieur le Président, c'est s'il y a un terme en Kinyarwanda qui permet de désigner cette nouvelle réalité. Ça nous serait très utile d'avoir un mot. Merci. Merci. Ibibazo bibiri abanyarwanda babiri s'il vous plaît. Ibibazo bibiri. N'abanyarwanda. Nyakubahwa président. Muraho. Nitwa Jean Rwiyamirira. Mba muri Espagne. Ndi umunyabugeni wazobereye mu guha agaciro imyuga y'ubugeni gakondo. Nyakubahwa président. Ubwo muherutse mu Birigi naboherereje intashyo nziza harimo na dossier. Sinzi rero niba mwarabibonye. Ariko hari umuntu wakubajije ngo ibya culture uko bigenda. Musubize uti mfite abantu bazabimfashamo kuko niko kazi kanjye. Ndifuza kuza kubafasha mu by'ubugeni. Nizihe nzira nacamo ngo igitekerezo mfite niba gishima tuzagishyire mu bikorwa. Akoze ikibazo cya nyuma. Allô. Nitwa Karemera Pierre mba mu Swisse. Ntabwo ari ikibazo mbaza, numva nanjye nanjye mu bisubizo. Monsieur le président, kanavugira no mu Kinyarwanda birataraza mu Gifaransa. Hari amagambo menshi mwagiye muvuga akomeye adukomereye nk'abanyarwanda. Icyangombwa kibanza n'ubunyarwanda bwacu n'umwe bwacu. Parti twakoze yari ishingiye cyane cyane ku mwe rw'abanyarwanda kuko aribwo bahonesheje cyane. Kugira ngo twisubireho twiyubake rero niwo musingi wa mbere tugomba guheraho. Iyo mvuga ko umuntu wese udakenyeye u Rwanda utarukenyeye yambaye ubusa. Icyo ashaka kwitera cyose akitera ariko abanza akenyera ubunyarwanda. Mu bibazo byose ukora icyo ushaka gukora nk'umunyarwanda cyangwa wanifite y'abanyarwanda uze usabe umwenda w'ukenyera wambare ukenyera uwo mwenda w'ikinyarwanda witere ikindi ariko kizihiye uwo mukenyero w'abanyarwanda ukomewe. Nitugera kuri icyo kibazo twabishoboye ibyo ngibyo tuzubaka u Rwanda, tuzubaka Afurika, tuzubaka isi nk'abantu baba kuri humanite. Voilà. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ijambo ni ryanyu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Mukakabare Rwabutogo Julienne. Nkaba mba mu Bufaransa. Ikibazo nashakaga kubabaza nuko nabuze mukuru wanjye yitwa Kayitesi Beatrice akaba yaraburiye muri Congo yarahamaze iminsi mike ari umucuruzi yo. Kayitesi Beatrice donc twaje kubaririza dusanga ngo yaratwawe n'umugabo yitwa Rugamba Jean-Luc.
uwo mugabo yitwa Rugamba Jean-Rique aza gufatwa I Burundi afashwe n'abasaza bacu amaze gufatwa amaze gufatwa I Burundi n'abasaza bacu bamujyana muri polisi polisi ibabwira ati donc mutahe mu rugo kuko bwije turarara twiga iki kibazo tuzabibagezaho hanyuma basaza banje bahageze mu gitondo basanga premier secrétaire wa ambassade y'u Rwanda mu Burundi yaje gufata uwo mugabo Rugamba Jean-Rique none mu bya y'u Rwanda umuryango wa Rwabutogo Paul n'uruzimagiriza Violette uragusaba ukomeje umubabaro dufite ameza arindwa ararangiye tutazaho umuvandimwe wacu ari niba koko yarakosheje agomba guhanwa tukamenya haherereye niba naho yarapfuye turashaka kumwihambira turabibasabye bikomeje okay edi wo mu Bubiligi ngira ngo nakumushimira gusa ko hari byinshi yavuze nawashimira kandi byiza ndamushimiye yakoze kandi u Rwanda rwishimiye gukorana n'abantu nk'aba ngaba bafite ineza ku Rwanda na Dominic nawe ku bya ICT yavuze hanyuma abantu kuzashakisha n'ururimi rwajyana nk'uko bita Silicon Valley ariko yo mu Rwanda kugira ngo bijyane n'ishoramari cyangwa n'ingufu dushyira kugira ngo ICT bijyanye n'itumanaho n'ikoranabuhanga bishobore gukomeza gutera imbere ibyo nabyo numva nabishimira gusa yari comment rwiyamirira ibaruha yanyohereje ndetse akaba atanga ahubwo umusanzu wo kugira ngo abe yakoresha ubumenyi bwe mu bijyanye n'umuco n'ibindi ngira ngo Ubufaransa ambasade y'u Rwanda hano mu Faransa ikora no muri Spain ushoboye kubigeza kuri ambasada w'u Rwanda ngira ngo byafasha na Karemera ngira ngo byari comment yumvikana nziza ngira ngo abanyarwanda bayumvise ku mudamu Rwabutogo kubya Kayitesi yavugaga waguye muri Kongo hari ndumva icyo nasezeranya no kugira ngo abantu bakurikirane neza tumenye koko icyabaye ku ibyo avuga kuri Beatrice Kayitesi byabaye muri Kongo byabaye bite byatewe n'iki cyangwa ninde nibande babifite mu ruhare ubwo ngira ngo hari uburyo byakurikiranwa kuko n'ahantu hatatu numvise cyangwa se uburyo butatu bimwe ni ibishingiye muri Kongo ibyo gukorana n'abanyekongo kugira ngo tujye mu mezi y'ikibazo tumenye icyo ari cyo ariko noneho byageze ni Burundi ko hari byakorewe mu Burundi nabyavuga ubwo n'abarundi gukorana nabo ndibwira ko byakoroha aba gatatu ubwo n'u Rwanda kubera ko ni ikibazo akingejejeho kugira ngo dushobore kumenya uko byagenze icyo nasezeranya nuko tuzabwira inzego zibishinzwe zikaba zadukurikiranira icyo gihe azamenya ibizaba byavuyemo ibindi bitanu niba
cyangwa bitatu cyangwa bingahe mushaka tenitu bitatu bitatu nyakwa president wa republika twemereye bitatu hano imbere ngira ngo hari abantu bahoze bashaka kuvuga allo bonjour je me présente je m'appelle Mariam Tiam membre de l'amicale panafricaine je vais comment dire, insister aussi sur les propos de ma sœur béninoise qui a bien insisté sur le fait que vous devez être pris en exemple non seulement pas en Afrique mais aussi dans le reste du monde par rapport aux places que vous avez données aux femmes. Dans mon pays d'origine, le Mali, souvent on dit quand on éduque une femme, quand on donne la place à une femme, on a donné la place à une famille, à une société, à une nation, donc à l'humanité. Mon deuxième propos, après vous avoir remercié et désiré de tout mon cœur que tous les autres présidents, même dans les grands pays, prennent l'exemple sur vous. La deuxième, elle concerne le rôle de la diaspora. Je suis secrétaire au développement africain dans l'association amicale panafricaine. Nous œuvrons pour la réalisation de l'unité africaine à partir de la base, c'est-à-dire entre nous, comme nous sommes là, et pouvoir être accompagnés par les institutions et notamment l'Union africaine. Aujourd'hui, avec tout ce qui se passe, que ce soit l'Afrique blanche, l'Afrique noire, et les décisions qui ont été prises, nous savons que nous avons besoin de nous réorganiser. Et cette réorganisation, elle ne pourra se faire qu'en comptant, comme vous l'avez si bien dit dans votre discours, sur les forces vives de la nation, des nations africaines, à l'intérieur des pays, mais aussi des membres de la diaspora africaine. Je l'ai dit, je suis malienne. La diaspora malienne apporte plus de 6 fois ce que le Mali reçoit en aide au développement, mais de manière informelle. Tous les grands pays d'Europe ont essayé, en s'organisant, pour pouvoir gérer cette petite épargne qui échappe au circuit normal. Donc si vous pouvez faire quelque chose pour ça. Je sais que vous avez beaucoup de tâches, vous-même et votre gouvernement, mais permettez-moi d'en rajouter une autre. Qui est laquelle ? L'organisation de la diaspora africaine. Elle a été lancée par l'ancien président Alpha Omar Konaré et nous nous sommes rencontrés ici même en France le 12 et 13 septembre 2006 pour essayer de nous organiser en tant que 6e région de l'Afrique. C'est cette tâche que je voudrais vous confier. Je sais ce que vous avez comme responsabilité en direction d'abord du Rwanda, mais de l'Afrique et le reste du monde. Et une dernière chose, aidez-nous, parce que nous qui sommes de la diaspora, aujourd'hui, que ce soit dans nos pays d'origine, mais dans nos pays d'accueil, on nous rappelle toujours, je donne mon exemple, je suis malienne, française d'origine malienne, mais on me rappelle toujours mes origines. Et aujourd'hui, qu'est-ce qu'on doit faire, nous, qui sommes partis du continent, quelles que soient les raisons ? Devrions-nous être punis pour avoir quitté ? Ou devrions-nous être punis pour être dans ces pays d'accueil où on est toujours suspecté, on est regardé, je ne dis pas, je ne mets pas tout le monde, en grande partie, en tout cas les décideurs, parce que cette raison aussi que l'on sent dans l'Europe, je ne dirais pas la xénophobie, c'est plus fort, mais on n'en est pas très très loin, et qu'aujourd'hui, on nous considère comme des oiseaux, on dit chez nous, qui ne savent plus sur quelle branche se poser. Certes, nous avons des forces, des compétences, et nous souhaitons les mettre à vos côtés pour le développement du continent africain. Merci. Murakoze kumpa ijambo bwana president nitwa Kayitete Kasirda bwana president turabashimira ko mwashyizeho itegeko rirengera imiryango
umuntu ntabashe kugurisha ibintu bya famiye atabanje kubaza bose ikibazo cyanjye nk'umuntu wagurishije ibintu bya famiye imbere y'iryo tegeko ntaho abana babariza murakoze bwana president ikibazo cyanyuma dernière question s'il vous plaît bonjour du Rwanda bonjour monsieur le président du Rwanda je voudrais partager un rêve avec vous je connais votre pays je connais vos artistes et je sais combien votre pays est riche d'artistes traditionnels mais aussi contemporains. Et je crois qu'au nom de tous les artistes, je m'associe à eux, au nom de tous les artistes du Rwanda, nous avons le rêve de voir le ministère de la Culture doté de budget, d'un théâtre national, de que les compagnies soient soutenues, qu'elles puissent travailler. Car les artistes de votre pays ont besoin de temps pour répéter, pour penser. Ils sont porteurs d'espoir, d'avenir. Ils pensent au sens penser avec un A, c'est-à-dire penser les blessures, mais aussi réfléchir à la société de demain. Et je crois qu'ils le font avec du talent, avec beaucoup de talent. Alors, je voudrais partager avec vous ce rêve de les aider à continuer et à créer les artistes de demain, avec de la formation, avec des théâtres, des lieux, et que les artistes puissent vivre de nouveau. Merci. Merci beaucoup. Moura. Le nom, s'il vous plaît, donnez le nom à monsieur le président. Votre nom, la dame qui vient de parler. Je m'appelle Catherine de Castel. Je suis une jeune auteure et j'ai travaillé sur le Rwanda. Voilà. Bien. Je crois que c'était la dernière question. Monsieur le Président. Ah, Kongere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Kumukiza Frazier mfite ibitekerezo bibiri harimo n'ikibazo kimwe ikibazo cyanjye ni ikijyanye na diaspora iri mu mahanga ari muri France cyangwa no mu bindi bihugu muri Europe abajeni bumvaga bagombye gufasha u Rwanda muri gahunda yo gufasha igiturage kuko ari cyo moteri deja igihugu nkaba nshimira cyane cyane gahunda mwatangiye ya Girinka nkaba ntumvarera abajeni bakora hano n'abatari abajeni dushobora kugira uruhare rugaragara mu gihe mwamufite gahunda muri ministeri bishinzwe iyobora abo bajeni mu kwinvestisa mu mishinga mitoya nkaba nagira ngo nibutse ko aba investisseur ntago aribo ari ubwo bonyine bafite amafaranga ahagije ndashaka kuvuga ko n'abafite amafaranga makeya bashobora kwinvestisa mu mushinga mikeya mitoya kandi ishobora guteza igihugu imbere nkaba nagira ngo mbabaze rero mu buryo buhinnye niba muri ministeri ishinzwe ubukungu bw'igihugu haba hari gahunda igenewe abajeni bari mu mahanga bari hanze mu kwinvestisa mu mishinga mito Murakoze. Ikindi kibazo. Abatanga micro, s'il vous plaît. Abatanga micro. Son Excellence, Monsieur le Président. Je suis Blaise Kinyali. Je suis ami du Rwanda. Et puis je suis président du cabinet technologique World Corp. Je commence par vous féliciter pour votre tout ce que vous faites. Pour faire du Rwanda un pays émergent. Et je vous félicite également pour votre sens de perspicacité. Voilà. Je ne suis pas là pour une plainte ou pour une question. Je suis là puisque nous sommes porteurs d'un projet avec nous et nous souhaitons, si vous le souhaitez, vous le remettre en main propre. Nous souhaitons que vous ayez la primauté de ce projet. Je vous remercie.
Oui, tu connais où vous m'avez couvert. Blaise Kinyali. Ah. Kinyali, K-I-N-I-A-L-I. Ok. Birasa naho nubwo abantu bagifite ibibazo byinshi cyangwa ibitekerezo bashaka ibibazo babaza cyangwa ibitekerezo batanga birasa naho ntako twabigenza kugira ngo twumve buri wese iyo byashobokaga birasa rero nkaho tugomba kugira ubwo duhina tugasoza ariko cyagiye gifasha nuko abenshi bagiye batanga ibisubizo cyangwa bakagira ibyo bavuga byumvikana bitagomba kubitindaho ariko reka mvuge ko kuri Pan African French Group nashimiraga comments zakozwe na Madame Thiam na ku bibazo rero bijyanye na organization ya African Diaspora nayo n'ukuntu ijwi ryabo ryakumvikana cyangwa uko batera inkunga mu kugira ngo bitere imbere muri Afurika no gukorana n'urwego rwa Afurika cyangwa inzego za Afurika harimo urwa African Union ubundi former president wa Mali Alpha Konare ubundi ni umuntu niba yarabirimo ubwo bishobora kuzakomeza gutera imbere ariko natwe twakongeraho inkunga yacu nzifuza ko tubikurikirana tukamenya urwego bigezeho cyangwa icyo umuntu yakora kugira ngo rusheho gutera imbere icyo nicyo navuga ko twashaka uburyo twazabatera inkunga nyuma ikibazo cya kabiri cya Kantete ibijyanye n'itegeko itegeko ryo ubundi nyine iyo ryariyeho nk'uko rijyaho ibikorwa bihera kuri iryo tegeko ntabwo bisubira inyuma ngo bijye mu by'indi myaka so birumvikana rero ko icyaba cyarabaye kera ayo mategeko atarajyaho bugomba kuba ari byinshi cyane abantu bagiye no kubisubiramo bya ubwabyo byananirana ariko ndibwira ko twaheraho ngaho aho itegeko ryaduhereye ububasha twese nk'abanyarwanda kugira ngo tube twarishingiraho ibyo gusubira inyuma byongera ngo byagorana then Catherine ku bintu bya modern and the traditional performers mu national theater n'ibindi nabyo ndibwira ko byagira akamaro koko akoranye n'inzego z'abanyarwanda muri ubu buryo kugira ngo bose bagira icyo bakongerana mu buryo bwo gutera imbere no gushimira ku bya gahunda abashaka gutera gahunda za inkunga kuri gahunda za leta mu gutera imbere harimo na Girinka ngira ngo byo twabishyigikira kandi tugashaka uburyo twabyorohereza abashaka gutera inkunga nabyo ndumva nabishimira hanyuma kuri ikibazo cya Blaise ne proposa afite ashaka gutanga ngira ngo wenda navuga ko hariho uburyo bwo kubingezaho ngira ngo bihereye no kuri ambasade uri hano nabimuha ubwo bizahera ko bingeraho hanyuma bihereye ku bizaba birimo nashobora gukurikiraho uburyo bwo kubiganira noneho tubishyira mu buryo ndumva ari ahantu hagarukira so wabasaba ko dusoreza hano nta kundi twabigenza nta
Murakoze cyane nyakubahwa président.